umugore uryamira mana cha ndamucyurara bamenye ko bwakeye kubyuka murahinga kanze nkwerekeje ndabageza saa 8 z'ijoro gira umugore uryamira mana cha hemeze zikayo ibintu ntabwo biraza gutuma ntabwo ndi mama karoti ibintu byo kuryamira byagiye turaza kubita nk'umugorera mane mama karoti ariko mu byukuri ntabwo ubona ko izuba riturase tutarajya winga mana umugore nawe mama karoti byuka neza urana karoti na cyajyana nta soni mana mama karoti basohoka tukajya guhinga kuko bwakeye ariko amugabo urabona bwaje bwo kujya guhinga izuba ryaturase tutarajya guhinga reba izuba rirarashe ubu turacyura umubyizi wasangaye ariko amugabo genda ndagusanga we n'ibwaje ngende kubwiye ngo ntago mbasiga ariko akora ndakubwiye hagaranga asora kore isuka tugera guhinga baba korodi nawe ngusiga muri none ndavuze ngo sohoka hanga asora zamujya mudakora mbere tugera guhinga kuba yoko we turaza guhangarura bure yavu none amakuru mashyashya atariho n'ivumbi Kadete bungu nacyorizwa karite ewana ubu ndakeka papa Habimana agiye kuramuka kabiri kabisa ubu agiye kuramuka kabiri Kadete ako subu cya gihungu ngo cyitwa ndenda nakibagirwa ubu se Eric we nako Eric ni usigaye ntago ari bumworohe Eric ndagasa asigaye Eric ubundi ugiye kumuzengereza kabisa ako nyine Kadete we yamaze kukarenga ntakibarizwa karitsiye cyane ayo niyo makuru ari karitsiye rwose cyane naho hari Kadete yakarenze kera hashegeye kabisa naho ukibarizwa karitsiye wenda Eric barasigara ahanganye na Eric rero shiri nayigiye nanjye kabeche hano turasubira ku mugoroba none cyowe wariyumvishije yewe cyakarumbwiye hasi debere byo wiriwemo ubu turinze duhingura ukica hanga ubu hari umurimo n'umwe wakoze wabwira umuntu wakoze iki kuva mu gitondo ntago birashayihangane ni barenza ako mana ibintu ntabwo byumvikana ntabwo birakeze ubu wiri gukora icyanga Korodina ibiryo bigiye gucyaba witonde uri Korodina sivuye guhinga ko ahinguye ntabwo biracya bakoraga iki kandi dore akagakungu mana yanjye eka cyangwa se umugabo wangandi kubona kandi uriya we nuwahe kugera hasoni ande nzakwereka nzagutina nzagaruka ngaho nawe nsobanura ubu wakoze icyanga none se sinetse ibiryo nibigiye gucya cyo ngaho mva mu maso ntagutimbura uyu muhini